Muraho, aha ni kuri The Week Shining Star, muri kumwe na Ange Kayitesi. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe inkuru nziza cyangwa se story yadusigira inyigisho kandi yadufasha guhindura ubuzima bwacu. Iyi nkuru ijyanye n'ururabo rwakoraga ibitangaza, ururabo rwerekanaga umugeni ukwiye kandi ufite imico myiza. Niba uri mushya hano, ibuka gukora subscribe, ibuka gukora ku kazogera kugira ngo inkuru zacu ujye uzibona mu buryo bworoshye. Ni imyaka myinshi yacagaho kugira ngo umugeni uzashyingirwa umwami amenyekane. Ikimenyetso cyo kuba umwamikazi cyerekanwaga n'ururabo rudasanzwe rwari rutuye mu ishyamba ry'inzitane, inzitane hahandi umuntu wese atapfa kugera. Buri mwaka hatoranwagamo abakobwa beza bakajyanwa ahiherereye, buri mwaka hagatoranywamo abandi beza bagasanga ba bandi batoranyijwe. Tekereza nawe umukobwa watoranywaga mu gihe cya mbere agategereza abandi kugeza ya myaka igeze aho batoranyamo umugeni muzima. Rwari urugamba rutoroshye, bagenzi. Buri mubyeyi yaharaniraga kurera umukobwa we neza, akamwitaho, akamutoza isuku, akamwigisha kugira ngo azabashe gutoranywa muri ba bakobwa beza, muri bamwe bavamo umwamikazi. Umukobwa watoranywaga wese igihe ari mu mwiherero cyangwa se ahabugenewe, iwabo babonaga icyo twakwita ibihembo cyangwa se umushahara wa buri kwezi. Uko umwamikazi yatoranywaga rero, abakobwa bose batoranyijwe barabafataga bakabajyana mu ishyamba ry'inzitane, muri rya shyamba ribamo ururabo rudasanzwe. Wararurebaga ukabona ni ururabo rwiza cyane, ururabo rurambuye, rufite amababi meza, rufite indabo nziza kandi ndende. Iyo rero rwibumbaga cyangwa se rukifunga, wabaga utoranyijwe nk'umwamikazi. Kamikazi yari umwana umwe rukumbi w'umupfakazi bari batuye mu kazu k'amafuti, akazu gatoya cyane ku buryo kwikingamo bitari byoroshye. Uwo Kamikazi yifuzaga kujya muri ayo marushanwa yabaga buri mwaka, amarushanwa yo gutoranya abakobwa bajya mu mwiherero kugira ngo abashe gukura mama we mu bukene, ariko yari yarabuze aho ahera. Yari umukunzi wa mama we cyane, ndetse buri munsi baraganiraga. Uko baganiraga, Kamikazi yabwiraga nyina: "Kandi mama, nzagukiza, umunsi umwe nzagukiza." Nyina yarasekaga cyane, akibaza uko azamukiza, nawe byaramuyobeye kuko yabonaga ko nta hazaza bafite. Umunsi umwe ubuzima bwabakubise, ubuzima bwanze, bamaze nk'icyumweru batabona icyo kurya, umukobwa yavuye muri ka kazu aho bahoraga bihishe ndetse bikinze, arasohoka ngo ashakishe icyatuma bucya kabiri. Umukobwa yafashe urugendo atazi iyo ajya, arakomeza aragenda, bimufata amasaha menshi akomeza kugenda nyamara atazi aho yerekeza. Kamikazi yageze ku rupangu runini cyane, urupangu rurinzwe n'abantu benshi, urupangu rwiza ubona ko yaboneramo amaronko. Nawe arutindaho, ararwitegereza, ataha ndahakura amaronko yanjye na mama. Kamikazi yatambutse yegera abarinzi, atambuka yegera ku gipangu kinini cyane kandi cyiza, dore ko ataraza ahariho. Abarinzi ntibari bamenyereye abakobwa bizana, abakobwa bose bazanywaga mu mamodoka ndetse barinzwe cyane. Abakobwa bazaga wabonaga ko baturutse mu miryango iteye ubwoba, mu miryango ikize, mu miryango yihagazeho. Uko Kamikazi yateraga intambwe asatira, niko abarinzi bose bibazaga uwo mukobwa mwiza. Umukobwa w'igitego, umukobwa uteye ubwuzu ariko wambaye imyenda y'ubucocero, icyo aje kumara kuri icyo gipangu. Kamikazi ahageze yarabasuhuje mu kinyabupfura yatojwe, ndetse abasaba yuko ashaka kubonana n'umukuru uyobora aho hantu. Ni ubwa mbere nari mbonye abarinzi bacisha bugufi, abarinzi batega amatwi umuntu utari ukwiye kugira ijambo. Bati: "Karibu, reka tumukwereke." Kamikazi yinjiye yishimye, ataha ndahakura amaronko yanjye na mama. Yifuzaga ko basi bucya kabiri. Nyamukobwa yabonanye n'umuntu ushinzwe kwita ku bakobwa, nuko amusaba akazi. Yari umusore mwiza, umusore mwiza rwose. Umusore mu mutima ati: "Uyu mwari abereye umwami. Uyu mwari ni gute koko yaba ataragera mu bandi bakobwa?" Umusore n'ibyishimo byinshi ati: "Akazi urakabonye, genda witunganye, wambare iyi myenda, usange abandi bakobwa aho bari." Umukobwa yatunguwe no kubona ageze muri cya kigo yifuzaga kuzageramo. Yahise apfukama ashimira Imana: "Ibi ni wowe ubikoze, Mana." Niko kwita abwira uwo muyobozi ati: "Ndifuza ko mama wanjye amba hafi, ndifuza ko aza hano kuko ari ahantu habi hateye ubwoba." Uwo wari ushinzwe abakobwa ntiyashidikanyije, dore ko yari afite ijambo. Yahise ategeka abarinzi kujya kuzana mama wa Kamikazi, bakamutuza ahantu heza, kuko nawe umukobwa we yari agiye mu bandi bakobwa. Reka twibuke ko umukobwa watoranywaga umuryango we wahembwaga buri kwezi. Abakobwa barabatoje koko, babatoza ubwenge, babatoza intambuko, babatoza buri kimwe. Ntabwo umwami yari yemerewe kugera aho abo bakobwa bari kugeza umunsi bazajyanwa muri rya shyamba ry'inzitane. Niho umwami yagombaga kumenya umugeni we. Wari umuhango uteye ubwoba, umuhango wahuruzaga isi yose, umuhango wakurikiranwaga n'isi yose. Reka umunsi nyamukuru rero wo kujya muri rya shyamba ry'inzitane ugere. Buri mukobwa wese bamwambitse neza bijyanye n'imiterere ye. Kamikazi mbere yo gukora igikorwa icyo ari cyo cyose yarabanje arapfukama arasenga ati: "Mana, nimba ubona koko iri kamba ndikwiye urimpe nta kabuza, ariko nimba ubona ntarikwiye warakoze kuduhindurira ubuzima njyewe na mama, ibyo ushaka ari byo biba." Kamikazi isengesho rye arirangije aratambuka ajya mu bandi. Rwari urugendo rutoroshye, binjira mu mamodoka batangira urugendo rurerure. Rwari urugendo rukomeye, rwari urugendo mbese buri wese yifuzaga gusoza amahoro. Iyo warebaga abo bakobwa ni ukuri wabonaga nta mahitamo wabona. Bari abakobwa beza, abakobwa batambuka neza, abakobwa oh my gosh, wabura amahitamo. Gusa urwo rurabo, ururabo rudasanzwe, rwari ururabo rudakorera ku kimenyane, rwamenyaga imico ya buri wese, rwamenyaga ibyo wahishe, ndetse rukamenya uzaba umugeni muzima. Buri mukobwa yarucaga imbere agatambuka neza, agaseka, akamara iminota 3 arwiyereka. Iyo rutibumbaga ntabwo uwo mukobwa yabaga yatoranyijwe. Benshi baratambutse, ururabo rwanga kwibumba, barakomeza baragerageza, ururabo rwanga kwibumba. Reka Kamikazi wacu atambuke, agende mu ngendo nziza, inseko ye yonyine Umwami yarayibonye, oh, yumva umutima we uratuje. Akigera kuri rwa rurabo, nta n'amasegonda, ururabo rwahise rwibumba. Kamikazi aba atoranyijwe nk'umwamikazi. Izina ni ryo muntu, bagenzi. Ubuzima bwakurikiyeho namwe murabwumva. Kamikazi yabaye umwamikazi. Kamikazi inzozi ze yazigezeho. Kamikazi yakuye mu bukene mama we nk'uko yahoraga abimusezeranya. Niba wakunze iyi nkuru, ibuka gukora subscribe, ibuka kuyisangiza bagenzi bawe, ndetse ukore ku kazogera kugira ngo inkuru zacu zitazagucika. Imana ikomeze kubandindira. Nawe ubutaha, ciao ciao.